Ahangaha rero ni ku Muyange muri R1 zoning. Ushaka kubaka inzu ni kadasitere, dore biremewe. Ikibanza cyiza cyane kiri Kicukiro hano ku Muyange, dore umanukira hariya hari kaburimbo rwose hafi hariya muri metero Aba barashaka kuzayigeza muri metero Igomba kuba 100 ni kaburimbo. Ngwino wigurire rero iki kibanza, wiyubakire aparitema. Dore harashijije, uruhande rumwe rurashijije rwose. Hanyuma uture ahantu heza nk'aha ngaha, umpamagare kuri nimero ubona kuri screen, hanyuma wigurire imari nk'iyi ngiyi. Murakoze cyane. Miliyoni 70 ugatura ahantu heza nk'aha ngaha, hari abaturanyi bameze gutya. Dore, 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 ni imari, ni imari. Nimuze mwigurire.